ukambwira ngo urashaka kujya guha ijambo Ingabire Victoire yihannye ryari yayoboye RDR y'abajenosideri ni ryari yigeze ajya imbere y'abanyarwanda akavuga ati mumbabarire maze imyaka myinshi nyobora umuryango w'abajenosideri ngarutse mu muryango nyarwanda ndashaka kunga abanyarwanda n'ibyo bitekerezo byabo reka nkubwire nawe gusobanurire iyo mvuze Ingabire uyu Victoire simuvuga nk'umuntu ni symbole ni ikimenyetso cy'abashyizeho umuryango yayobowe witwaga RDR washinzwe na Babizimungu generale Nderehe Karori naho nuye naho Ntiwiragabo Kabigi n'abandi Nteramwe Kabombo nizo zawushinze na n'ubu nakubwiraga abantu muri radio Inkingi nabo ni symbole yabo yarabaye imyaka myinshi bava muri RDR bajya muri FD Inkingi ni ikimenyetso cyabo ntabwo muvuga nk'umuntu naho umudamu ushobora kuzabaho mu mateka ye na niki ariko iyo mvuga ni idea I'm not talking about simvuga uwo muntu ndavuga icyo hagarariye ndavuga icyo hagarariye simuvuga nk'umuntu azareka kuba ikimenyetso cyabo n'umunsi umwe nahagira ikintu kimubaho akavuga ati ibyo nabayemo nitandukanije nabyo mu gihe atarabikora nzamubona ni uzamwita mwiza nawe nzamubona ko ari mubi uzamubonamo agaciro kuri jye azabataye agaciro bagahindura amazina bakava muri RDR bakajya muri FD Inkingi ikagira umwana ibyara witwa Darfu Murinzi ukumva hari Jamba Siberi bararegera nibyo ariko niko n'ibinyamakuru twabonaga ukumva Intera Umurangi Ijambo Kangura Umurwanashyaka uko bagendaga bazana ibinyamakuru bishya ni nako na YouTube channels zigenda zivuga bimwe hari babiri bamaze kumpamagara simbavuga amazina nanga interview zabo ndavuga nti yewe izo mikoro zanyu zivugirwaho na iyo ngenga bitekerezo sinshaka kuzivugiraho abantu bakwiza ideology ya genocide no guhakana icyo cyaha bakwiye kuziba wabona ingufuri ngo ashyire ku minwa bareke kuruga kuko n'abaruzi Osama bin Laden interview zo nta interview uje kubona ikinyamakuru kigeze kijya mushaka ngo kirashaka kumuha interview kubera ko yaranabizi yajyaga akora za recording bakagenda akazikwiza hakagira abazifata n'abandi bazandukura mu ariko nta kinyamakuru kiyubashye cyabasha kujya kugenda ngo gifate interview ya Osama bin Laden nta muntu uzwi Burayi ko ari umuntu hakana genocide ujya bahamagara kuri debate keretse amaradiyo yemera ibitekerezo nk'ibyo nanjye abantu numva ko abantu barwanya ingenga bitekerezo genocide ntibakwiye kuvugira ku miyoboro ihijwi ibyo bitekerezo harabona krititse none babangu iyo mba krititse ngo ntuma bamenyekana okay no kuvuga ngo urakoresha impfu z'abatutsi kugira ngo umenyekane uragenda urashaka amajwi y'abantu baba babi umuntu gushyigikira kubera ubugome cyangwa kubera ubujiji ntuzabyishimire warukwiye kubyigayira mperutse nabonye ari umunyamakuru umwe nabonye avuga ngo iyo mutuvuze ngo mutuma tumenyekana kumenyekana ku bibi erega muna Hitler ari mu bantu bamenyekanye cyane ushobora kumbwira ngo umuntu mwiza ngo ubaho ngo ushobora gutegeka u Rwanda ngo ni Ingabire Victoire wahe umuntu utaricuza ibyaha kuba ashyigikiye bitekerezo genocide turari iki gihugu kigizwe nuko hari abantu benshi bakifuriza amahoro n'abangaba bitara ko bavuga rubanda n'amaco y'inda n'ubugome bubabungamo erega iyo udahaniye umwe havuka undi bituma havuka undi kuko abantu basanga byemewe ntabwo ibintu byo Karasera avuga
uyu munsi akavuga ngo nta muntu mwiza muri u Rwanda ukwiye kuruyobora ni Ingabire Victoire. Uyu munsi ijambo n'umubavu, ukabasanga umubavu wabayeho ngaho kwiza ibindi, ugasanga mbese uzareba abantu bahana ijambo, mbese sindinze kuvuga amazina nabavuze. Usanga ikinyamakuru iki n'iki kirajya guha ikinyamakuru kindi ijambo, Idamange yamaze kuvuga uburozi, Real Talk bamugezeho, noneho umuntu akavuga ngo simpakana jenoside ngo kubera ko ngo nacitse ku icumu. Hari abantu bacitse ku icumu bapfubeje jenoside, nta mazina basina, uzabarebe gusa abantu bahorana. Nakubwiye ngo uzarebe urunana rwabo, hari abantu bakora nk'urunana. Uyu munsi n'uyu muntu bahora bahana interview, nibyo bahoramo. Nakubwiye ari imvugo ahantu nigeze gusoma kera bango ngo isi yagira amahoro kuri za kanwa kabi hamanitsweho ingufuri. There would be peace on earth if on everybody mouth a padlock is hung. So kubonekaho ingubu, ariko nuvuga ngo iryo jwi ntirihabwa agaciro. Ijwi ribi ntirikwiye kubona agaciro, kandi umuntu uvuze ibibi akwiye kubwirwa, ntabwo akwiye kuvugirizwa ubuhuha ngo nta freedom of expression ijyanye, kuko abantu benshi baragenda bakiteranya ngo n'uburenganzira bwo kugira ijambo. Abantu rero badutse bavuga ngo baravugira rubanda ruhe rw'abatumye ntiruhe. Dukwiye kuba mu gihugu cyaho umuntu abyara kumva azabona umwuzukuru akamukikira akamuvugiriza ubuhuha, atari igihugu kibabwamo n'inshike zarabyaye kubera ko ibitekerezo by'abantu bamwe twarabiretse. Uyu munsi Teremu yavugiraga hariya kuri plateau ya Nyarugenge, ubu ngo ibyo yagiye yimukira kuri YouTube no ku bindi bintu, ukavuga ngo nangura ngo wacitse ku icumu ukiri bamba ku bandi. No kutabona communication z'abantu, umuntu batemye akakubwira ati urabona umutwe wanjye barawutemye, uratekereza ko ari tatuwaje. Umwana wabayeho atazi se na nyina atazanamumenya. Uyu munsi uravuga ngo jenoside ngo irayicuruza. Jenoside se yicuruza ngo yunguke iki? Kwa igihugu kigirwa n'abantu, kigirwa n'amarimbi. Kubona umuntu aravuga ibintu ngo bidasanzwe kubera ko bigukanze, ukavuga uturiya muntu agomba kuba umusazi. Reka wimwita umusazi. Ubusazi bwahe? Umusazi uvuga ibintu bifite amateka. Erega bariya bose nta muntu uvuga ikintu gishya. Jenoside ntabwo ari debatable, ntigirwaho impaka. Sindi tayari kuvuga ngo umuntu arabufite uburenganzira ngo bwo kuyijyaho impaka, ngo cyangwa kuyivuga ngo oya, icyo gihe ntabwo turi hamwe. Yigumana iyo mikoro, nzashaka ubundi buryo bwo kubivuga, cyangwa nshake indi mikoro. Mikoro zanduye zizagume iyo ngiyo. Ntabwo nkeneye popularite yo yima agaciro abishwe, yima agaciro umuntu wanduje sida kubera ubwoko. Ngo hari umuntu wavuze ngo ni turufu. Iyo turufu yo kwanduza sida ni turufu ki? Hari abana bakomoka mu miryango babaye abajenosideri baruharwa, ariko batigeze bijandika muri ibyo bitekerezo. Iki gihugu ni cy'Abanyarwanda, kizubakwa na bose, ariko kizubakwa n'abafite ubushake bwo kurwanya ikibi, kuko ikibi ntabwo gipfukamira ngo gisengere kubemera gusenga ngo kigende ngo kiyoyoke, gikenera imbaraga. Muri 59 ba Mugesera bari bafite imyaka nk'6, Nahimana bari bafite wenda Ferdinand bari n'7, Hassan Ngeze yari ataragira, ngira ngo wenda yari ataravuka cyangwa afite umwaka umwe cyangwa 2, Babaraguze nabo bari bato. Mbese abari
usanga ko nk'abari mu buyobozi bwa jenoside bari muri kaminuza muri za 70 na 80. Nuvuga ngo ikibazo cyo urubyiruko guhererekana, ujya muri famiye ya Mbonyumutwa, hari se wagize uruhare muri 59, hari umuhungu we wagiye mu butegetsi muri 73 aba akomeza muri jenoside abadirika muri 94. Nyuma yaho ngaho urubyiruko rwe abana be nabo noneho ntabwo yishe, ariko bari mu mugambi wo guhakana jenoside, kuko guhakana no gupfobya jenoside biri mu bigize ingenga bitekerezo ya jenoside. Bivuga ngo ni ibintu bihererekanywa. Hari ikintu cyitwa itangazamakuru. Uyu munsi umuntu uyobora radio y'Inkingi ni umuntu witwa Gaspard Musabyimana mu Bubiligi. Gaspard Musabyimana yari muri komite igena ibiganiro muri RTLM. Uyu munsi yarewe radio y'Inkingi mu Bubiligi. Agnes Mukarugomwa ari mu muntu wari ushinzwe itangazamakuru muri Minenteri, muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komini, hanyuma baza kumuhana secondment gukora muri Caritas, ariko n'umuntu wari usanzwe akora ibintu byo gukurikirana amakuru. Uyu munsi afite radio twikondera. Abo bantu ni ukuvuga ngo n'abantu bari connected direct. Ukagera noneho n'ikindi cyiciro cy'urubyiruko ruto, rutari ruto cyane, kuko n'abantu bamwe bafite imyaka 40 ngahe, ikintu cyitwa Jambo. Ibitekerezo by'Jiriva yandika nta bitandukanye n'iby'intera hamwe zindi z'inyarwanda. Ibyo usanga mu biganiro by'umuntu bidamanye, ubisanga mu biganiro bya Karasira Aimable mu buryo bweruye, butihishiriye bweruye. Bidamanye avuga ngo guverinoma y'abagome, iyo mvugo ni uyisanga Habyarimana yivuga ngo ni ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi. Noneho abaje bashya hari uburyo batangiye bwo gutera ubwoba abayirwanya. Nanjye ndimo ivuge ngo Karasira yabivuze ngo yangereranije, ntabwo binkangagiyewe, kimisanga ari ibintu bisanzwe. Ndavuga amazina kuko ni uburyo bukoreshwa busanze, nta kintu gishya. Ahubwo abatabizi nibo bumva ko hari ikintu gishya yavuze, kuko ntaho bitandukanye no kuvuga ngo Inkotanyi nizo zateye jenoside. Twagira mu ngo bivuga buri munsi, Faustine, intera hamwe zose nibyo zivuga. Iyo ungereranya igihe wirwanya ukangeranya n'uwayikoze, icyambere ntashobora kuvuga ngo yabona ibimenyetso byahugiye nigeze umuntu jewe cyangwa Bizimana Jean Damascene yahamagariye abantu kurimbura abandi. Inkotanyi ikintu kizizwe nuko zarahagaritse jenoside, ariko none ukaba arizo uhindukiza ukazigira aba genocideri. Nicyo kimwe no kuvuga hari umuntu witwa Nibari Mutabazi, Nibari yitwa nde, cyo kuvuga ngo Ndahiro wamugereranya ngo na Judy Riva na Onana. Either ntazi uwo Judy Riva wari we, ntazi na Onana ibyo banditse. Bo n'abantu bakwiza ideology ya jenoside, genda umuntu yirwanya. Tubabe bamwe dute. Ikindi niyo popularity, ngo umuntu popularity y'umuntu ngo kubera followers bo kuri YouTube ukabigira, it is so stupid, you know. Wowe kwangwa n'umucenge ibintu waye. Uzumve abantu bose iyo batangiye kuvuga ngo baramagana ngo mbese babaye abantu bashaka ijambo. Icyambere baduka bavuga ko bavugira rubanda, sibyo? Yes. Muri ideology y'abajenosideri, rubanda, umunyarwanda, abantu n'abahutu. Iyo umuntu ahaguruka uyu munsi mu ijoro rimwe akajya imbere ya mikoro n'abakameramane bamufata, Madamu akavuga ati yewe ndamagana guverinoma y'abagome, nta kindi babivuze. Abo bagome na Habyarimana avuze ko ari kinani cyane ni abagome n'abagambanyi. Abagome abagambanyi bari abahutu badashyigikiye umugambi wa jenoside,
abagome bari abatutsi muri rusange. duhaye ikaze abakurikirana ibiganiro bya Intsinzi TV byibanda ku muco n'amateka y'u Rwanda. Muri aya mateka y'u Rwanda iyo tugeze nyirizina ku gice cya jenoside yakorewe abatutsi, tuhamara umwanya kugira ngo ubwo butumwa bwo kurwanya ikibi, byo kwanga ikibi, twimakaza icyiza, dukomeze tubutsindagire mu banyarwanda. Reka Tom tukwakire, tunagushimira ko watwakiriye ngo tuganire nawe. Murakoze. Twagira ngo nk'umushakashatsi, nk'umuhanga ufite byinshi uzi kuri jenoside yakorewe abatutsi, twaganira ariko mukatubwira nyirizina umuzi wo gupfobya iyi jenoside yakorewe abatutsi, ariko nyuma abantu batangira ibikorwa bikomeye byo kwipfobya, hari n'abatayemera, baremarema ibintu bitandukanye. Umuzi wo gupfobya no guhakana iyi jenoside, mwagira icyo mutubwiraho? Murakoze. Murakoze. Ni ikibazo kigari kuvuga umuzi wo guhakana no gupfobya jenoside. Umuzi wayo ni ububi bw'icyo cyaha. Ni kimwe mu bigize icyaha cya jenoside, icyo cyaha cy'ubugome. Umuntu ushobora kubaza uti gupfobya no guhakana bitangira ryari? Bitangira mbere ya jenoside, bigakomeza mu gihe cya jenoside, ariko bigakabya nyuma ya jenoside. Icyambere ni uko jenoside yakorewe abatutsi ntabwo yakoze mu mezi 3 gusa, yakozwe mu mezi yakubiswe mu gihe kinini. Si icyaha cyaduka ngo kubera ko indege Habyarimana yaguye, kubera si buri ndege cyangwa buri mpanuka yishe umukuru w'igihugu cyangwa kwicwa k'umukuru w'igihugu bikurikirwa no kwica ubwoko bumwe. Iki kintu rero cyo guhakana jenoside kibaho kuko abayikora n'abantu baba bazi ubwenge, gusa bakoresha ubwenge nabi bakabukoresha mu bugome. Jenoside yarabaye muri 1959, barayihakana, bayita revolution y'u Rwanda. Muri 1963 na 4 bamara abatutsi mu bice bimwe by'u Rwanda. Habaho ubushake bwa guverinoma y'u Rwanda icyo gihe kwica abatutsi, bavuga ngo ni ukubera inyenzi n'ubugome bw'abatutsi. Ibyo ubisanga mu nyandiko zakozwe nyinshi icyo gihe. Birakomeza kubera ko guverinoma yakoraga iyo jenoside ariyo yari iriho, nyine icyaha cyarazimye, ntihagire umuntu ugikurikirana. Gusa amahanga, ibinyamakuru byinshi cyane cyane byo mu mahanga ndetse n'ibyo mu baturanyi bamwe, ndibuka nk'iby'i Burundi no muri Uganda, byagiye byandika ko hari jenoside, hari ubwicanyi bukabije bw'abatutsi. Nicyo gihe n'amagambo nka jenoside ndetse na extermination, kurimbura abantu, byakoreshejwe iki gihe, ariko ntabwo byakomeje gufata kubera ko leta yari iriho nta cyagombaga kuyikomamo gukora. Bohereje ambasaderi mu bihugu by'amahanga, bohereza abategetsi bakuru nka Anastase Makuza kujya mu Buraya, marayo yenda kumarayo hafi amezi 2, asobanura ko ibyo kuvuga ko hari jenoside yakorewe abatutsi ari ikinyoma. Tuze muri 1990 inkotanyi ziteye, ubwicanyi buratangira. Kwica abatutsi byatangiye mu kwezi kwa 10, bishe abantu mu Mutara, bishe abantu abagogwe n'icyo gihe biciwe cyane, nubwo byahagazemo gato bakaza kubarangiza mu kwezi, ariko icyo gihe abagogwe barishwe n'abatutsi bo mu Mutara, ndetse babita amazina atari nayo, ngo n'abahima, ariko mbese kugabanya, gushaka nko kubita ko atari abanyarwanda. Ariko
uzi ko propaganda yo kurwanya yo gutangira jenoside yatangiye icyo gihe. Niyo mpamvu itegeko ry'u Rwanda rihana icyo cyaha cya jenoside ritangira ku itariki ya 1 z'Ukwakira muri 1990 kugeza ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 muri 1994. Amezi rero 3 kuko amezi 3 gusa ni ifatizo rivuga ngo aho byavuye mu ibanga bijya mu ndagaruka kuri icyo cyo kuvuga ngo umuzi wacyo ni guhakana no gupfobya n'ubugome bwayo, kuko ukora icyo cyaha ntago abashaka ko cyitwa cyo. Abazi ko ari icyaha cy'ubugome agashaka kugihisha. Noneho kugihisha ni iki? Kugihisha abikita amazina atandukanye, akabyita ko ari intambara, akabyita ko ari iki, kwara abantu kwirwanaho, bategura imitwe yo kwica abantu nk'interahamwe, bakabyita kwirwanaho kw'abaturage, defense civile cyangwa civil defense. Propaganda yaho ahanini ikakoresha amagambo ahisha umugambi, ariko afite uburyo acengeza ibitekerezo byo kurimbura abantu hadakoreshejwe imvugo yeruye. Uko rero gukoresha imvugo iteruye usanga ko ni kimwe mu bikoreshwa muri jenoside, ariko wumva ko iyo uvuze icyo umuntu azakora mu buryo buteruye, haba hari uko ko guhisha, guhakana umugambi. Ikindi kinakoreshwa muri icyo gihe no gutwerera ubugome abazicwa cyangwa abanyiramukubitwa, ukabatwerera icyo cyaha. Ibyo ndabivuze kuko ibyo bikorwa mbere ya jenoside, bigakorwa mu gihe cya jenoside, bigakorwa na nyuma ya jenoside. Mbere, mu gihe na nyuma. Ibyo bikaba ari ibyo guha mbere no mu gihe cya jenoside. Mbere iba ari ukubwira abantu ngo bice bitabara, ko bugarijwe n'umuntu ushaka kubagirira nabi, ndetse bagakoresha ko ubwo bwoko cyangwa abantu ba nyiramukubitwa ari bo bategura umugambi wo gutsemba abandi, abo bagomba kwica. Noneho bikazageraho babica, umuturage usanzwe utazi uwo mugambi uko uteguye agakorana umurava yumva ari igikorwa cyo kwitabara. No mu gihe cya jenoside bagatangira kwica, bavuga ko bahorera umubyeyi Habyarimana. Niko byabaye mu Rwanda no mu gihe cy'Abayahudi, nabyo bari bafite izindi mpamvu banatwerera Abayahudi ko ari bo nyirabayazana. Jenoside rero yirangiye, reka mvuge noneho ku ruhande rw'u Rwanda. Jenoside imaze guhagarikwa, ubuyobozi bw'abateguye n'abayoboye jenoside bateguye n'umugambi wo kuzayihakana. Harimo kuyihakana burundu, bikavugwa ariko basanga bidafata, bagavuga impamvu ubwo bwicanyi bwabaye ariko ntibwitwe jenoside. Bavuga ko hari ubwicanyi bwabaye bukabije. Muri iyo mpamvu ko Abatutsi bizize, kuko FPR yitiranwa n'Abatutsi yishe Habyarimana, Abanyarwanda bararakara. Iryo jambo Abanyarwanda nabyo ngira ngo tuze kurivugaho amagambo akoreshwa.
ndagira ngo cyo gutwerera abantu bakoze jenoside ukabitwerera abishwe noneho no gushaka impamvu icyo kintu ibyo bintu ni ibintu bikoreshwa cyane noneho nuko abantu ari babi kuvuga ko ubutegetsi bwahagaritse jenoside ari ubutegetsi bw'abagome ijambo abagome ryashyizweho mbere ya jenoside mu gihe cya jenoside na nyuma yayo ndetse na n'ubu mu mwaka w'ibihumbi 2021 muri cyabyumva umuzi rero ni imiterere y'icyaha n'uburemere bwacyo n'abagikoze n'inshuti zabo n'ababakomokaho bamwe na bamwe bashaka kwikura icyo cyaha kugira ngo kijye ku bandi cyane cyane abahagaritse jenoside na nyiramukubitwa ko abatutsi bari bafite umugambi wo kurimbura abahutu ibyo ni ibintu bizwi ni ikintu maze imyaka niga izo mvugo n'imiterere yazo si ikintu utazi imiterere y'imvugo zabyo ntabwo ushobora kumva hari ibintu byinshi wumva kibiri ari ari imvugo y'inshamarenga abafaransa ngo ni langage code cyangwa coded language icyo ni ikintu kiri gikorwa uko muri make nkava ko ari wo muzi wabyo akaba hano ikindi kintu muzi wabyo ko igihe ikintu cyitwa igihe kuko umuntu wabayeho wenda abakuze twagiye tunabikurikirana turabyumva ariko hari umuntu muto utumva imiterere y'izo mvugo zihakana zinabya ibyo rero bigatuma nta kintu ababikora ntawe bamagana bigatuma iby'abo bicanyi n'ababashyigikiye harimo n'abana babo cyangwa abantu bato bo bazi icyo bakora ugasanga hari abantu bageraho kumva ko ibyo bavuga ari ukuri ni igikorwa rero cy'urwango cyo navuga mu magambo yo gusoza kuri icyo kibazo guhakana no gupfobya jenoside ni ikintu kibaho kuva mu ntangiriro uretse guhakana ubumuntu bw'abantu bicwa hari no gushaka kwica cyangwa gutsemba uko abo bantu bigeze kubaho n'ibyabakorewe kugira ngo byibagirane urumva ko gutsemba hari ugutsemba abantu ariko hari no gutsemba memory kugira ngo ibure nuvuga ngo ni itsemba cyangwa jenoside ikomeza n'ubwicanyi bukorwa bukomeza nabangarukiyeho naragera ku ngingo nari navuze ya kabiri nababazaho mfatiye kuri icyo wari uvuze kuba ari gupfobya no guhakana jenoside biri mu mugambi deja no mu ntangiriro yo gutegura kuzayishyira mu bikorwa ese nyuma jenoside irangiye muri ubwo buryo bw'ubuhanga muri ubwo buryo bw'amarenga niyo twafatira mu gihe cy'aka kanya abari gupfobya bakanahakana hagaragaramo n'abatoya n'abajene baba bafite abakuru ba bakinga bari mu bitugu cyangwa se hagiye kigira bagategura n'inyandiko bikagira ababikurikirana muri ubwo bwenge n'ubuhanga cyangwa bagendera kuri bya bindi bya mbere muri iyo myaka iba yarashize bategura guhakana no gupfobya bigenda hahinduka abantu ntihahinduka uburyo hahinduka abantu ntihahinduka uburyo ibyo byo guhakana icyaha kikitwa ikindi birakomeza iyo gutwerera ba nyiramukubitwa cyangwa bahagaze jenoside icyaha biba mbere
bikaba na nyuma. Urumva? Urubyiruko burya n'abakoze jenoside muri 1994 harimo abato, ariko hari n'abari bato muri 59 cyangwa bari impinja cyangwa bari bataravuka. Muri 59 ba Mugesera bari bafite imyaka nk'itandatu, ba Nahimana bari bafite wenda Ferdinand bari n'irindwi, Hassan Ngeze yari ataragira, ngira ngo wenda yari ataravuka cyangwa afite umwaka umwe cyangwa ibiri, Baragwiza nabo bari bato. Mbese abari usanga ko nk'abari mu buyobozi bwa jenoside bari muri kaminuza muri za 70 na 80. Nuvuga ngo ikibazo cyo urubyiruko guhererekana, ujya muri famiye ya Mbonyumutwa, hari se wagize uruhare muri 59, hari umuhungu we wagiye mu butegetsi muri 73 aba akomeza muri jenoside abadirika muri 94. Nyuma yaho ngaho urubyiruko rwe abana be nabo noneho ntabwo yishe, ariko bari mu mugambi wo guhakana jenoside, kuko guhakana no gupfobya jenoside biri mu bigize ingenga bitekerezo ya jenoside. Bivuga ngo ni ibintu bihererekanywa. Uravuga uti uyu munsi ni iki? Ugira utya, ndaguha urugero, hari ikintu cyitwa itangazamakuru. Itangazamakuru rigira uruhare mu mugambi wo gutegura jenoside, rikagira uruhare rukomeye mu guhakana jenoside no kuyipfobya. Nubwo itangazamakuru rinagira n'uruhare mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside mu gihe abantu barikoresheje neza. Iryo tangazamakuru niryo rirema abantu bamwe, hari ababikora kubera ubumenyi buke, ariko hari n'abandi babikora kubera kurengera inshuti zabo n'abavandimwe babo n'ababyeyi babo. Ibyo ni ibintu bikorwa. Iyo ngengabitekerezo rero ni iki? Si ikintu ntushobora kwifuza ngo reka igende, igomba kurwanywa kandi ukayirwanya mu itangazamakuru. Uyu munsi muri 94 ibitangazamakuru byakoreshejwe cyane mu mugambi wa jenoside byari inshuro 3. Hakoreshejwe amaradiyo, urumva, hakoreshejwe amaradiyo, navuga amaradiyo nka 3 ariko akomeye, yari radiyo BBC na radiyo Ijwi ry'Amerika. Bo ubwabo n'abari barateguye jenoside ubwabyo bari barabiteguye, inyandiko zirahari, nabyanditse mu gitabo cyanjye cyitwa The Friends of Evil, inshuti za Sekibi. Bakoresha n'ubundi buryo bwa internet. Internet hari website yari yarashyizweho n'ishyirahamwe ryitwa RDR, ihuriro ryo gucyura impunzi na demokarasi. Cyatangiye kuyoborwa n'abantu bateguye jenoside, riza kuyoborwa igihe kinini n'Ingabire Victoire. Noneho ijwi ryabo rikagenda nyiramubande ikwizwa n'ibyo bitangazamakuru, ariko n'amatangazo yabo za press releases nyinshi kandi ndende, ntizari usanga atari na press release wenda ngufi mu buryo buzwi, niza document zagendaga zandikwa. Noneho bagakoresha na za kaminuza zimwe ibitangazamakuru bimwe gukwiza uwo mugambi. Uyu munsi byimukiye mu itangazamakuru ahanini n'imbuga nkoranyambaga. Urugezweho cyane ni YouTube, urumva, kuko
ariko ababikora bazi neza ko hari abantu bazi ukuri guke cyangwa batagira n'ikintu bazi, uwo mugambi wo guhakana icyo cyaha mu buryo bw'icyayenge kuko iyo umuntu azi ko hari abantu batagifite icyo bazi cyangwa bibuka bike, ashobora kuvuga ibyo ashatse, hakaba ababyemera, hakaba bihakana, ariko hakaba abadafite ukuri, abatashobora kumenya ukuri benshi, harimo urubyiruko, bakabyemera. Icyo kintu rero gituma gikurura abantu benshi, ugasanga umuntu aravuga ibintu ukabuze ko atari byo, ariko abantu bakabyemera. Niyo mpamvu noneho uretse iryo tangazamakuru ikindi kintu bakoresheje ni ibitabo byandikwa na bamwe mu bagize uruhare rumwe muri icyo cyaha cyo kurimbura abatutsi n'inshuti zabo, kuko iyo abantu nka Eugene Shimamungu bafite ibitangazamakuru, amacapiro cyangwa inzu zicapisha ibitabo mu Bufaransa nka Source du Nil, ni abantu bari bakuze bazi ibintu bakora. Uyu munsi umuntu uyobora radiyo y'Inkingi ni umuntu witwa Gaspard Musabyimana mu Bubiligi. Gaspard Musabyimana yari muri komite igena ibiganiro muri RTLM. Uyu munsi ayoboye radiyo y'Inkingi mu Bubiligi. Agnes Mukarugomwa ari mu muntu wari ushinzwe itangazamakuru muri Minenteri, muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komini, hanyuma baza kumuha na secondment gukora muri Caritas, ariko n'umuntu wari usanzwe akora ibintu byo gukurikirana amakuru. Uyu munsi afite radiyo yitwa Ikondera. Uragenda ugasanga hari radiyo niba ari Amahoro niba ari iki, iyoborwa n'umuntu wari sous-préfet, wari sous-préfet hano muri Kigali. Nibagiwe izina rye, ari sous-préfet, ndaza kumwibuka mukubwira. Icyo kintu cyo abo bantu ni ukuvuga ngo n'abantu bari connected direct. Ukagera noneho n'ikindi cyiciro cy'urubyiruko rutari ruto cyane, kuko n'abantu bamwe bafite imyaka 40 ngahe, ikintu cyitwa Jambo, bakomeye cyane. Ukaza kuza wajya muri Amerika ugasanga ikindi kigroupe cy'abantu bitwa Gatebuki. Noneho kubera ko haje n'imbuga zo gukoresha za conference, ugasanga abo noneho ikintu cyahindutse niki. Ahanini mu myaka ya kera itangazamakuru ryabikoraga ryari ryo mu mahanga. Ubitangazamakuru rirakorwa iryo ngiryo rihakanerekana pfobya rirakorera mu gihugu. Hari ikintu rero umuntu ashobora kuvuga ati niki hagati muri iyo myaka 27 ubona gishya. Hari ibintu tuvuge nk'uburyo bworoshye bwo kumva uburyo bagenda bahindura imvugo. Ibitekerezo by'Uriva yandika ntaho bitandukanye n'iby'interahamwe zindi z'inyarwanda. Ni ukuvuga ngo nyirabayazana wa jenoside ni RPF, kandi nyirabayazana ni Abatutsi, kuko birandikwa mu gitabo cye mu buryo bugaragara. Ndabona nka chapitre 8 yayigeneye ko Abatutsi bishwe kubera ko bari mu bagize inkotanyi. Nuvuga ngo ababishe yise fifth column, nuvuga ngo bari abantu bari ku rugamba.
icyo rero nicyo abantu kugenda bitara no kugereranya inkotanyi zikaba arizo zigaragara ko aribo bicanyi. ibyo usanga mu biganiro by'umuntu bidamanye, ubisanga mu biganiro bya Karasira Aimable mu buryo bweruye butihishiriye bweruye. Bidamanye avuga ngo guverinoma y'abagome, iyo mvugo ni uyisanga Habyarimana yivuga ngo ni ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi. Iyo urwanya iyo ngengabitekerezo ya jenoside, noneho abaje bashya hari uburyo batangiye bwo gutera ubwoba abayirwanya, nanjye ndimo ivuge, bakavuga ngo ibyo bavuga ni kimwe n'ibyangeze n'ibyariteremo. Icyo ni icyaha cyo guhakana no gupfobya jenoside. Ni uburyo bwo kugarura isura nziza y'abakoze jenoside ubagereranya n'abayirwanya, nabita rehabilitation of criminals. ngo Karasira yabivuze ngo yangereranije, ntabwo binkangagiyeho, kimisanga ari ibintu bisanzwe, ndavuga amazina kuko ni uburyo bukoreshwa busanze, nta kintu gishya. Ahubwo abatabizi nibo bumva ko hari ikintu gishya yavuze, kuko ntaho bitandukanye no kuvuga ngo inkotanyi nizo zateye jenoside. Twagiramungu bivuga buri munsi, Faustin, interahamwe zose nibyo zivuga. Ukumva umuntu agahungabana ngo bakugereranije n'umwicanyi. No, ntabwo wangereranije n'umwicanyi, bari barakora rehabilitation y'umwicanyi. Iyo ungereranya jya uyirwanya ukangereranya n'uwayikoze, icyambere ntashobora kuvuga ngo yabona ibimenyetso byaho ugiye nigeze umuntu jyewe cyangwa Bizimana Jean Damascene yahamagariye abantu kurimbura abandi. Ariko kubera ko azi ko urubyiruko rutazi Kantano ari we, rutigeze rusoma Kangura, rukumva Kangura nk'ikintu kibi gusa, ababikoresha babikoresha mu buryo bwo gukora rehabilitation ya criminals. Abicanyi, umwicanyi akitiranwa n'umuntu umurwanya. Ibibazo ngo jenoside yakozwe n'inkotanyi, inkotanyi ikintu kizizwe ni ukuba zarahagaritse jenoside. Ariko noneho ukaba arizo uhindukiza ukazigira abajenosideri. Nicyo kimwe no kuvuga hari umuntu witwa Nibari Mutabazi, Nibari yitwa nde, ndetse uvuga ngo Ndahiro wamugereranya ngo na Judy Riva na Onana. Either ntazi uwo Judy Riva ari we, ntazi na Onana ibyo banditse. Bo n'abantu bakwiza ideology ya jenoside, genda umuntu uyirwanya. Tubabe bamwe dute? Ni ukuvuga ngo ni rehabilitation y'abo bantu. Abantu babiri urageranya n'umwiza. Wungu akavuga noneho ngo Ndahiro ngo ni umuntu uri unpopular, cyangwa abantu babirwanya ngo n'abantu banzwe cyane. Iyo uvuze ngo umuntu urwanya jenoside aranzwe, nibyo rwose abantu babanga abantu barwanya jenoside barahari. Nzi neza ko umuntu ukwiza ingengabitekerezo ya jenoside adashobora kunkunda. Nababazwa nuko nkunda, kuko nakwibaza icyiza namukoreye kugira ngo nkunde. Urumva? Ariko kubera ko ababwira abantu batanatekereza ngo kanaka ngo yanzwe nande, cyekwa ngo n'ubu jenoside rise bintu nk'iki, ahubwo ko nkunze byantera ikibazo. Urumva? Ariko ibyo babikorera iki? Icyambere babikoresha nka intimidation. Uretse iyo rehabilitation yo gukora kugarurira ubuzima n'ubuyanja abicanyi n'abantu bahakana jenoside nka Judy Riva, ubageranya n'abayirwanya, ugafata inkotanyi ukazigeranya n'abicanyi, ugafata Ndahiro ukamugeranya na Judy Riva, ukamugeranya n'abantu bayiriteremo, ubufatira ku bujiji bw'abantu. Nuvuga ngo nibo bagome dusigaranye, gufata ubujiji bw'abantu, cyane cyane urubyiruko. Urubyiruko rukwiye kubwirwa ngo uyu muntu Kantano ninde.
yakoze ibiki, yavuze ibiki, byagize ingaruka ki. Umuntu kumukoresha nk'izina gusa kugira ngo abantu, urabona gufata ikintu cya baringa cyangwa ikintu kibi ukakigereranya n'icyiza kuko hari umuhari ukavuga ngo mugereranye n'umuntu, noneho kubera ko nta muntu uzakurikirana ngo arebe uko abo bantu ukuntu bisa abigereranye, urumva areba perezida agafata ibyo. Abo ni abantu babashyigikira ubwicanyi. Ikindi niyo popularite, ngo umuntu popularite y'umuntu ngo kubera followers bo kuri YouTube ukabigira, it is so stupid, you know. Wowe kwangwa n'umwicanyi y'ibintu waye, ariko se abanyarwanda bose n'abicanyi. Uzi icyo bivuze nuko kuri we abanyarwanda bose mu mitekererezo y'abantu bavuga ibintu nk'ibyo, nuko abantu benshi bashyigikiye ingengabitekerezo ya jenoside. Icyo ni debate abantu bakwiye kumenya ubugome buri muri ibi biganiro by'aba bantu, kuko abantu barabikinisha. Ni rehabilitation of criminals, kuba rehabilita ngo bagaragare ko ari abantu beza, noneho ukadezimaniza abantu barwanya iyo ngengabitekerezo ya jenoside. Icyo bivuze ni iki? Ni ugutera ubwoba abantu ngo bareke gukora inshingano yabo ya constitution, biteganyijwe n'itegeko nshinga, batinye kwamagana abantu bakwiza ingengabitekerezo ya jenoside ngo batazangwa. Urabyumva ikintu icyo bivuze? Ni ukuvuga ngo uwo muntu, noneho icyo bivuze ni iki? Uzumve abantu bose iyo batangiye kuvuga ngo baramagana, ngo mbese babaye abantu bashaka ijambo. Icya mbere baduka bavuga ko bavugira rubanda, sibyo? Yes. Muri ideoloji y'abajenosideri, rubanda, umunyarwanda, abantu n'abahutu. Ibyo ni ikintu kizwi cyananditswe. Utakizi n'urubyiruko wenda n'abandi bantu badasoma. Niyo mpamvu umuntu ahaguruka akavuga ati genda vugira rubanda, genda vugira kanaka, ntakamenye iyo muri iyo mvugo aravuga iki. Ariko ababikora kenshi baba bazi ko ngo iyo umuntu ahaguruka uyu munsi mu ijoro rimwe akajya imbere ya mikoro n'abakameramani bamufata, Madamu akavuga ati yewe ndamagana guverinoma y'abagome, nta kindi bivuze. Abo bagome na Habyarimana avuze ko hari ikinani cyane ni abagome n'abagambanyi. Abagambanyi bari abahutu badashyigikiye umugambi wa jenoside, abagome bari abatutsi muri rusange. Nibyo. Noneho umuntu akavuga ngo hari umuntu wanzwe cyane. Umuntu wanzwe nande yanzwe n'abo bantu bafite iyo ngengabitekerezo, kandi ndabizi ko nanjye abantu bafite iyo ngengabitekerezo banatinyuka kugira barayifite. Yes. Kandi nzi ko babyanga ibyo mvuga. Ntibabikunda. Nanjye mbivuga nzi ko babyanga. Nanjye mbikora nzi ko n'undi wese sijye nyine hari n'abandi babikora. Ariko hari abantu bashobora kuvuga ngo ngo tutazaba nk'akanaka ngo bakatwanga. Kwanga abanyarwanda bose utekereza ko umwana ufite se uri muri FDLR akunze FDLR kurusha leta y'u Rwanda irimo imwishyurira? Ese abanyarwanda bose bashyigikiye abajenosideri na ideoloji yabo, iki gihugu kikaba kimeze zigitya? Niho hantu tugeze. Abantu bakwiye kumenya uburyo bwo gucengeza amatwara y'ingengabitekerezo ya jenoside, cyane ko ikintu kiba gikomeye ni ugufata leta n'umuryango wa RPF wahagaritse jenoside
no kurengera igihugu bakashaka kugira mubi kurushaho. Niho wumva ibiganiro by'umuntu witwa Karasira avuga ngo ngo n'abana guverinoma ya kera, ugasanga avuga ngo iriya ngo demokarasi bavugaga siri hehe. Noneho bakageraho banakora na ekipe. Ikindi kintu cy'itangazamakuru rikora ni ikihe mu makosa akorwa. Navuga icyo cya rehabilitation of criminals. Umuntu akavuga ngo abantu runaka banzwe kurusha abandi ngo kubera ko ngo barwanye ibitekerezo bya jenoside, cyangwa umuntu akavuga ngo aba bantu ngo babangamiye ubumwe n'ubwiyunge. Ukwiza ingengabitekerezo ya jenoside n'uyirwanya ubangamiye ubwiyunge ninde? N'uyikwiza. Ariko kubera ko abazi ko nta muntu hari abantu batazamubaza ku byo yamaze kuvuga, hari n'ikintu kibi cy'abantu baceceka bakabihorera ntihagire ubarwanya. Ababarwanya bakaba bake, bakaba bazi ko hari abantu batazi ibyo bavuga na rangaje kode iri byo muri ibyo bintu bavuga, bakumva ko bazakomeza kujya kuri mikoro, nibatabona babamagana bazakomeza bisihinge gusa iyo ngengabitekerezo mbi ikwire. Ruvuga n'ikindi cy'itangazamakuru rikora ni ukutamenya ni ugukoresha amahame amwe y'itangazamakuru nabi, ngo buri muntu wese akwira ijambo, ngo buri gitekerezo cyose kiguye gutambuka. Sibyo. Abantu bakwiza ideology ya jenoside no guhakana icyo cyaha bakwiye kuziba. Wabona ingufuri ngo ashyire ku minwa, bareke kuruga kuko n'abaruzi, kandi baroga abantu benshi batanazi ko barimo bamira uburozi. Ukambwira ngo urashaka kujya guha ijambo Ingabire Victoire yihannye ryari? Yayoboye RDR y'abajenosideri. Ni ryari yigeze ajya imbere y'abanyarwanda akavuga ati mumbabarire, maze imyaka myinshi nyobora umuryango w'abajenosideri, ngarutse mu muryango nyarwanda, ndashaka kunga abanyarwanda n'ibyo bitekerezo byabo. Akagenda ukumva ngo bakoze ikipe bahora bahana ijambo. Ndahiro kanaka agiye guha interview umunsi, wahabwaga interview akaba ari w'undi uyu munsi, niko bagenda bahana za mikoro. Nabyise korali. Sanze bakora nk'abantu baririmba indirimbo baziranyeho. Ariko ibi byose abantu bakwiye gukanguka bakabona ngo bakwiye kubyamagana. Ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bwabayeho kubera ko abantu bashyize imbere ubunyarwanda kurusha ubwoko, bashyize imbere inyungu z'igihugu kurusha ibindi byose. Ijambo agatsiko rigenda rikoreshwa. Abantu umuntu ashobora kuryumva muri 2021 ntakamenye ko ari ikintu cyatangiye jenoside iriho, ngo agatsiko k'abantu bakeya ngo bari erega niyo nyamwinshi iri kuvuga ngo kanaka yanzwe na nyamwinshi, akunzwe nande icyo kintu abantu ntibumve ko ni ideology iba mu mitwe y'abantu, ariko bakayivuga kubera ko umuntu yari imbere mikoro yambaye neza, bari muto, bakaruvati, akajya imbere y'abantu akavuga ati kanaka niwe. Urafatiye ideology ayibwira abantu bivuze iki? Kubera ko abantu benshi batazi iyo rangaje kode, nibyo kubera ubujiji n'abantu bamwe bagifite ideology. Iyo hari umuntu uje apinga leta y'u Rwanda kandi ashyigikira ibitekerezo bya jenoside, abona like nyinshi kuri iyo YouTube yabo. Ni ihame.
sibyo iyo nyamwinshi sinyishaka, ndashaka nyamwinshi yubaka kandi kenshi ntinavuga, ariko amajwi y'abarwanya jenoside kwiye kuyongera niwo muti. Undi muti ni ukumenya rangaje kode bakoresha, bose muri bo ntawe ukoresha ikintu gishya, bahindura umuvuno, nkoresha ijambo y'abantu babuguza, bahindura umuvuno uburyo babikora. Naje genda avugira abantu, umuntu ntiyaduka se akavuga ati abanyarwanda barashaka ibi n'ibi, wamubaza uti abagutumye ni bande? Ntabahari. Ariko mu mutwe we, kubera ko umuntu ufite ibyo bitekerezo atangira kwiyumvamo rubanda, akandirimba bikindi, rubanda nyamwinshi murabe maso tabara. Urumva iki kintu, iyo mvugo ya rubanda rurashaka iki, abanyarwanda barashaka ibi, turavugira abanyarwanda. Hari abantu bavugira abanyarwanda ukumva kuko inyungu ari iz'abanyarwanda muri rusange, ariko hari ibindi tubona ari iki, ari imivuno bagenda baca. Urumva nta kindi kintu na kimwe kibaba bashingiyeho, niyo ideology cyangwa niyo ngengabitekerezo igenda iza mu mwambaro runaka, ukwica akantu k'umwambaro ugasakaza bakanaca bagahindura amazina, bakava muri RDR bakajya muri FDL inkingi ikagira umwana ibyara witwa Darfu Murinzi, ukumva hari Jamba Siberi bararegera n'ibyo. Ariko niko n'ibinyamakuru twabonaga, ukumva intera, umurangi, ijambo, kangura, umurwanashyaka. Uko bagendaga bazana ibinyamakuru bishya, ni nako na YouTube channels zigenda zivuga bimwe. Hari babiri bamaze kumpamagara, simbavuga amazina, nanga interview zabo, ndavuga nti yewe izo mikoro zanyu zivugirwaho iyo ngengabitekerezo sinshaka kuzivugiraho, ndetse nawe nujya kuvugisha abo bantu ntuzagaruke hano. Ndabwira wowe wumva washatse ijambo rya Ingabire ukajya kumuvugisha, ntuzagaruke hano. Nujya gushaka mu bavu kwa Damange n'abafunguwe, nanjye ntuzagaruke hano, kuko sinshaka gusangira mikoro na mikoro yanduye. Kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ni urugamba rundi, ntabwo bishaka kujenjeka kuvuga ngo urabalansinga, ngo urashaka ngo ijwi ryanda, urashaka n'ijwi ry'umuntu uvuga ngo reka turebe impande zombi urangereranya, urashaka uruhande n'urundi, uruhande rwishe n'uruhande rurwara icyo cyaha. Ntabwo bihura. Nubwo waba uri umunyamakuru ufite inshingano yo kuvuga ngo no, iri jambo nta oxygen rikeneye, nta mwanya nguhaye. Osama bin Laden, nta interview uje kubona ikinyamakuru kigeze kijya mushaka ngo kirashaka kumuha interview, kubera ko yaranabizi. Yajyaga akora za recording, bakagenda akazikwiza, hakagira abazifata n'abandi bazandukura mu gihe. Ariko nta kinyamakuru kiyubashye cyabashaka kugenda ngo gifate interview ya Osama bin Laden. Nta muntu uzwi Burayi ko ari umuntu uhakana jenoside ujya bahamagara kuri debate, keretse amaradiyo yemera ibitekerezo nk'ibyo. Nanjye abantu numva ko abantu barwanya ingengabitekerezo ya jenoside ntibakwiye kuvugira ku miyoboro ihijwi ibyo bitekerezo. Niho dukwiye kugera. Ntabwo dukwiye gufata nk'aho ibintu mama wararaye ngo ntabwo nkeneye, siniyamamaza ngo azanya. No, wowe niba warahisemo guha ijwi ibyo bitekerezo, komeza. No, umuryango nyarwanda
iyo hari nk'urugo baketse bakavuga bati umubyeyi wo kwa runaka araruka bamubeshyera atabaza hakiri kare ati mwinyambike icyo cyasha kuko azi ko iyo bamuketseho uburozi ntawe usaba y'amazi ntawe unywayo ikintu rero nta mpamvu yo ku ibi rero ibyo mvuga ntabwo ari no gukeka baba babishyize hanze erega ikintu cyo umuntu nakubwiye ngo iyo rangaje iri kode ni ikintu tumenyereye maze imyaka mbikurikirana niba hari umuntu ndaguha urugero nigeze kwandika article kera ndi no muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ndi umukomiseri nandika article ku muntu wari perezida w'inteko ishinga amategeko kuki numvaga ari inshingano yanjye kurwanya umuntu igitekerezo kigeze kuba cya jenoside sinarebaga umwanya we narebaga icyo yakoze sibyo ibyo rero umuntu azajya agatekereza ko azagira intimidation ngo turarwanya ubumwe n'ubwiyunge amateka yacu uko yabayeho tuza iki kintu tuzi ko kizakomeza niba cyaravuye kuri mbonyomotwa kikagera ku muhungu kikagera mu bana be kikava muri bane tukaza mu bandi bantu bari bafite imyaka 10-15 akaba uyu munsi aribo bagezemo aribo bamamaza ibitekerezo bibi batekereza ko tutabizi nibura ababizi baracyahari ahubwo ababirwanya bakwiye kwiyongera ukumva ko barimo barabakina nta muntu ukwiye kuvuga ngo niba urwanya ingengabitekerezo ya jenoside yirwanye ni inshingano uhabwa n'itegeko nshinga rya leta y'u Rwanda itegeko nshinga rya leta y'u Rwanda ryagiyeho rishingiye ku mateka yacu ntabwo ari ikintu abantu batekereje ijambo jenoside mu itegeko nshinga rya Tanzania nta jenoside irimo mu itegeko nshinga rya Uganda nta irimo burya ko nta irimo iryo jambo ntiririmo twe birimo kubera amateka yacu nta komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge iba muri Uganda ntayiba muri Kenya ntayiba muri Tanzania twe tuyifite kubera iki dufite kubera ko habaye amacakubiri akabije ntabwo abantu rero ntibazadufate nk'aho ntibazafate igihugu cyacu nk'aho ari igihugu gisanzwe dufite amateka yacu bazatureke tuyabeho nk'uko tugomba kuyabaho abazabyiruka rero bakavuga ngo barashaka popularite muri harabona kirititse none bavuga ngo iyo mbakirititse ngo ntuma bamenyekana okay no kuvuga ngo urakoresha impfu z'abatutsi kugira ngo umenyekane uragenda urashaka amajwi y'abantu baba babi umuntu ugushyigikira kubera ubugome cyangwa kubera ubujiji ntuzabyishimire wari ukwiye kubyigayira cyane wari ukwiye kubyigayira ukanahamagara n'ubwema ngo iyo mperutse nabonye hari umunyamakuru umwe nabonye avuga ngo iyo mutuvuze ngo mutuma tumenyekana kumenyekana ku bibi erega na Hitler ari mu bantu bamenyekanye cyane hari umuntu witwa Yezu yamenyekanye cyane ku isi hari umuntu witwa Hitler nawe yaramenyekanye ku isi bamenyekanye ku bintu bibiri bitandukanye umuntu wabayeho ari muto mu myaka y'ibihumbi 2001 na 2003 kugeza mu 2000 na kangahe umuntu witwa Osama bin Laden n'umuntu amenyekanye cyane kuri isi ariko ku mpamvu ziki ku mpamvu mbi Kabuga Felicien ni umuntu très populaire arazwi cyane Kabuga arazwi cyane RTRM ni ikintu kizwi mu banyamahanga n'ijambo jenoside no mu Rwanda ryaramenyekanye ariko ntabwo ari ikintu cyiza urumva kuvuga ngo ikintu kuba populaire ni iki popularite kureba na koza naho ikintu kiba popular gite kumenyekana erega jenoside mu gihe cya 1994 umuntu abantu kwitwa intara hamwe byari ishema urumva umuntu kwitwa umujenosideri byari nawe nta muntu wamwita gatyo ariko umuvuga ngo ureka naka ni intera hamwe hari abantu kwitwa ngo ni impuzamugambi abantu bari populaire bari bakunzwe cyane nyibukije
mu buhamya twarimo tuganira n'abantu barokokeye muri iki gice cya Nyamirambo muri Collège Saint André no mu bafrere no bavuga mu matariki abanza gatoya mu matariki 5 mu kwa 1994 interahamwe yari izwi hari ahantu yitwa Katumba noneho bumva ngo yapfuye abantu bose baravuga bati ntabwo ashobora gupfa ariko yari umuntu uzwi n'uruhinja rugenda mu bambe n'umwana ukimenya kuvuga yarazwi Katumba ko atapfa ari ikintu cy'ikidapfa anakundwa ariko cyane bikomeye ahubwo nkanjye urumva niba umuntu ushobora kuvuga ngo popularité y'umuntu ngo nuko arwanya jenoside ngo ntabwo ari ngo hari abantu batamukunda ndabizi ko bahari ariko abanyarwanda bose ntibari muri iyo kategori ikunda abantu babi cyangwa abantu barwanya icyaha uwo mu Rwanda sinumva yagukunda possible urumva ni abantu rero nta umuntu iyo adasesenguye ngo yumve ngo uwo muvuno iyo rangaje code irimo uriya nta kundwa kubera ko hari abantu abangamira ni inshingano dufite mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda kurwanya ikibi ni inshingano yacu no kurengera umuryango nyarwanda no gutuma urubyiruko rwacu rutazakura rwitiranya ikibi n'icyiza ikibi ntigikwiye kwitiranwa n'icyiza kandi ikibi ntigikwiye kuganza kuvuga ngo umuntu yavuze ngo uyu munsi ujya kuri likes z'idamange afite idamange afite mu mavideo afite likes ku bantu bamwe bito ngo ubona ngo umuntu ngo ari très populaire urumva Dr Bizimana bavuze ati yinzihiye abantu barahurura ati kiba abantu barakirukanyira ariko byo ni twebwe tumaze igihe muri ntambara yo kurwanya ideologie genocide turabizi ikiganiro nk'icyo uzashyiraho ubone dislike nyinshi ariko biza kubwira ngo hari ikintu cyavuze kizima nawe izaba barometer yo kuvuga ngo hari ikintu kizima cyavuyemo kuko umuntu uhakana upfobya jenoside ufite ingengabitekerezo azakanda dislike cyane urumva ubikunze azabishima kuko ntabwo arimo kwamamaza umuntu urimo wubaka ntarwana ashaka ipiki yo gusenya urumva ibi rero iki kintu cyo dutangiye kubona urunana rwiyubaka abantu bakwiye kubyamagana kandi basigarana ijambo bajye baganira ubwabo nanjye nakubwiye nti nujya gushaka ijambo muri abo bantu iwanjye ntuzagaruke nta mwanya mfite ntabwo mwanya nzakubonera kuko ntabwo nzahora uvuga ngo ndagusangira ngo turasangira ijambo ngo wese ngo abantu bafite rero ngo reka tujye kumubaza icyo atekereza se ntukizi keretse nakubwira ati ndashaka mikoro yawe kubera ko nshaka kwihana ibyo nahemukiyemo abanyarwanda naho ibi uzashaka igitekerezo kikwiza ibintu bibi ariko urabona umuntu kuvuga ngo urashaka gukwiza urwango ukoresheje Bibiliya hari umuntu ubona ngo afite igitabo akirambitseho ibiganza ariko ibiva mu kanwa ari ubusegwe umuntu akitwa intumwa ariko ibimuvamo ari terrible umuntu akita ko ari umuntu uharanira uburenganzira bwa muntu yicisha abantu nk'ibyo by'abanyamahanga batuzanamo bava ngo Rusesabagina ngo n'umuntu nguzwi kuharanira uburenganzira bwa muntu wowe ubivuga we niba ari inteko y'Uburayi kuki udatekereza abantu bo muri Nyabimata na Nyungwe bishwe akamama batanazi n'ikibabayeho bugacya undi avuga ati yego abasore bacu bakoze akantu revolution yatangiye niko bimeze abantu bakwiye kumenya ngo aba bantu barakoresha rangaje code ariko kubera ko bihari hari urubuga rwaje rutanga ijambo ritagira rutangira
umuntu akumva ko noneho birimo ni ari ikintu kigezweho, umuntu agatekereza ko bizakorwa. Rero ugeze kumbaza dutangira nakorana recording uvuga uti ese muti w'ibi bintu ni muti ni ibintu bibiri. Cyambere no kumenya ububi bwa jenoside. Ubwo bubi wamara kumenya ukiyumvisha ko ufite inshingano yo kuyirwanya kubera ko nta nyungu irimo, ahubwo igira igihombo kinini gitwara ubuzima bw'abantu. Cya kabiri ukamenya ko atari intambara ihagaze none, ni intambara ikomeza kandi igira abantu bagenda bahindura amacenga, abantu bagahindura n'umuvuno, ariko ibitekerezo byabo ntabwo bihinduka. Dusoza kafatire kuri iyo nteruro uvuze uti ni imvugo, bakoresha imvugo mu guhakana no gupfobya ijimisha rangaje kode. Ubundi ubwo buryo bayicishamo umuntu w'umuhinzi imugiraho ingaruka, ubu uri korora hirya no hino imugiraho ingaruka, ufite access kuri internet wese arabibona, byanze bikunze bishobora kumuteza nawe akajagari mu mutwe cyangwa ni n'urwo rungabanga bamo hagati. Urwo ni urugamba rushobora kurwanwa n'ubonetse wese, cyangwa se hari abandi bantu, abantu b'inzobere nka Tom, Intsinzi TV duha ijambo batanga ubuhamya kugira ngo ubukana bugaragare. Hari abantu sibure bihariye bafite amashuri runaka barwana n'iyo rangaje kode n'ubwo buryo bujimije bwo guhakana no gupfobya jenoside, cyane urugamba rwarwanwa umuntu wese w'umunyarwanda mu bushobozi bwe yabonaho ako agomba gukora. Reba abayikwiza si umuturage wo mu cyaro, n'abayirwanya cyane saba aho ngaho. Abagira access kuri mikoro na YouTube ni bande? Abo bagiraho access nibo bashobora no kuyirwanya. Icya kabiri, jenoside si ingengabitekerezo ntigirwa n'umuntu uwo ari we wese, igirwa n'umuntu wize, igirwa n'abantu bajijutse bazi gukora manipulation y'abantu. Abo bantu bazi uburyo abantu bashobora kuba manipulated niba bakwiye kujya muri urwo rugamba. Noneho kubera ko ufite abato biyinjije muri ibyo bikorwa, nanjye nkeneye kubona abandi bato binjire muri urwo rugamba. Kuki abana bakomoka ku bajenosideri bishyira hamwe bagashyiramo amasosiyasiyo? Abajenosideri igihe ntuzambwira ngo ni umuntu wahamijwe icyaha, umuntu wagize ideoloji akayishyira iruhande ahangaha nkayibona. Nzakubwira ni umuntu witwa Mukarugomwa Inyesi, afite ibi n'ibi yavuze ku itariki ni Arusha bivuga ko afite ideoloji ya jenoside. Nzabihagararaho. Ntibizantangaza ko umwana w'umukobwa witwa Rorwase yavuze ibi n'ibi. Nzavuga ngo ni agatekerezo ko kwishyiga. Tureke kuva muri rusange tuvuge ngo mwabana mwe ku cyari gatozi mwaretse kurengera icyaha cy'abantu mudahari, mwakubatse umuryango nyarwanda ko bakeneye kurusha kurusenya. Niba umukobwa wa Marcel Sebatware ushinjwe ibyaha muri Simerwa, ukumva n'umukobwa we nawe yagiye muri iyo movement, kuki? Ukumva ibitekerezo byavuye kwa Baritazari bica mu mpaka, byageze mu muhungu we, byageze mu mukobwa we, bari mu myaka y'ubukwerere n'iki? Kuki?
kuki hari imiryango bimwe y'abantu bakoze nabi ariko abana babo batigeze babigaragaramo ibyo bitekerezo singiye kubavuga kuko nta mpamvu hari abana bakomoka mu miryango babaye abajenosideri baruharwa ariko batigeze bijandika muri ibyo bitekerezo. Iki gihugu ni cy'abanyarwanda kizubakwa na bose ariko kizubakwa n'abafite ubushake bwo kurwanya ikibi kuko ikibi ntabwo gipfukamira ngo gisengere kubemera gusenga ngo kigende ngo kiyoyoke, gikenera imbaraga, gikenera ubwitange. Iki gihugu kuba gihagaze uyu munsi uko kiriho gifite abantu bagize ubushake bwo kimera gitya, habaye kwigoma byinshi kandi kizakomeza kubaho. Kuba kitarazimye nuko ko kizakomeza kubengerana. Kurwanya rutarazimye muri 1994 ntiruzimye muri 1995 na 6 ubwo interahamwe zashaka kurutera ngo noneho zize ngo zirurangize, ntirukizimye ahubwo ruzakomeza rubengerane. Ariko kugira ngo bibe aya majwi atwika yiha ushobora kumbwira ngo umuntu mwiza ngo ubaho ngo ushobora gutegeka u Rwanda ngo ni Ingabire Victoire wahe umuntu utaricuza ibyaha kuba ashyigikiye ingengabitekerezo ya jenoside? Jyewe ubizi nzabivuga kuko ntushobora kuvuga ngo uzakira indwara utayivuze. Hari umugani w'ikinyarwanda ngo ushaka gukira indwara agira ati arayirata, ashaka gukira indwara arayirata. Ntituzahishira abantu bawe bafite iyo ngengabitekerezo ngo duceceke. Nibyo utwo dutaktike two kuvuga ngo uratugeranya n'abantu izo taktike zo kuvuga ngo tuzaceceke ntibizabaho. Turari iki gihugu kigizwe nuko hari abantu benshi bakifuriza amahoro, n'abangaba bitara ko bavuga rubanda n'amaco y'inda n'ubugome bubabungamo. Ariko ayo maco y'inda tumenye ko anabaho, ntabwo twareka kuvuga ngo ntabaho, ntazapfa kwijyana, ntazayoyoka. Ubuyobozi bw'ahanga urahendukiye ngo uyu munsi ngo ni guverinoma iki gihugu se ubuyobozi buriho butabaho u Rwanda ruba rumeze rute? Ruba rumeze rute? Kuba rwaretse uyu munsi u Rwanda ruba rusa rute? Ariko n'abanyarwanda baca umugani kenshi ngo nyine babona ibintu bitagira gihana, bitagira gihanura, bavuga ngo ni amagambo y'umwana arumba ari indaro, cyangwa amagambo atagira mukuru, cyangwa se ingabo zitagira mukuru ngo ni impehe. Tureke natwe rero tuzirinda iby'imbura gihana, kuko hari ibitekerezo iyo biretse bigakomeza bikagwira, amaherezo bibura rutangira. Amazi yadakwiriye, iyo amazi utagiye uyakwiza neza abyara isuri. Ejo nganira n'umubyeyi Ingabire Marie Immaculée, yaravuze ati numvaga yari yanabivuze na mbere gatoya ku kindi kinyamakuru, aravuga ati hari abantu nabonaga bafite umujinya wo kuvuga ngo idamanje bamutwohereza ati n'ibyanga turaza kumwihanira. Ubona nyine bafite umusonga batewe akajagari n'uwo muntu uri kuvuga ibintu bibashengura. Hari amazina ukomojeho mu kanya, hari n'abe baciye amarenga avuga uti umunyamakuru w'ikinyamakuru, rekomandasiyo ku itegeko, ku mategeko byarabivuga iki? Arashobora kuvuga umuntu akamara imyaka 10, imyaka 3 n'itanu nka Ingabire bavuze ari mu Rwanda ntahanwa, kandi ni ikosa. Yewe ko ntabwo afite ibyaha yari yaranahaniwe, ariko aracyanabisubira, ntitandukanya nabyo. Bivuga ngo gutegereza itegeko tukareba icyo rikora. Erega iyo udahaniye umwe havuka undi, bituma havuka undi, kuko abantu basanga byemewe. Ntabwo ibintu byo Karasira avuga
uyu munsi akavuga ngo nta muntu mwiza muri uru Rwanda ukwiye kuruyobora ni Ingabire Victoire. Uyu munsi ijambo ni umubavu, ukabasanga umubavu wabayeho ngaho kwiza ibindi, ugasanga mbese uzareba abantu bahana ijambo, mbese sindinze kuvuga amazina nabavuze. Usanga ikinyamakuru iki n'iki kirajya guha ikinyamakuru kindi ijambo, Idamange yamaze kuvuga uburozi, Real Talk bamugezeho, noneho umuntu akavuga ngo simpakana jenoside ngo kubera ko ngo nacitse ku icumu. Hari abantu bacitse ku icumu bapfubeje jenoside, hari abo nanditse. Hari umuntu wapfuye muri 2012 witwa Nyetera Antoine, nta muntu wapfubeje jenoside cyangwa wayikwizaga ingengabitekerezo nkawe. Urumva nta mazina basina, uzabarebe gusa abantu bahorana. Nakubwiye ngo uzarebe urunana rwabo, hari abantu bakora nk'urunana. Uyu munsi n'uyu muntu bahora bahana interview, nibyo bahoramo. Ariko kubera ko nyine bafite hari abantu babumva babarayikinga, kubera ko abantu hari abantu ngira ngo warumubwiye uti Bizimana yarambwiye ati abantu bakunda kubona inzu ishya kurusha idashya. Iyi nzu duturanye ifashe umuriro mu kanya wasanga mu bantu mu muryango imbere y'amarembo hari abantu baje gushunga, gusanga amafoto bayafite cyangwa bakazayafite ahashya. Ariko abantu bishimye bicaye ahangaha mu nzu, hari abantu muri iyi nzu bishimye, nta muntu bitayeho. Ariko inzu yashya ugasanga abantu bari hariya barashungereye. Abantu rero batekereza ko kuzamuka no kureba bwinshi si ibintu byose birebwa ari uko biba ari byiza. Nuko cyo gitekerezo ngo ibintu bizarangira rya ntibizarangira vuba aha, ariko ntibizagumaho. Ntibizarangira vuba aha, ariko kugira ngo birangire bizakenera ubushake bw'abantu beza, kandi ubushake bw'abantu beza si ubwinshi, ni ibikorwa bizaganza aya majwi za kanwa kabi. Ariko icyo nivugiye Ingabire nkavuga n'uburakari bw'abantu ku giti cyabo, amarangamutima yabo ku byo Idamange yavugaga mbere y'uko afatwa. Umuntu avuga ariko aracyahari, ntibaramufata, ribu ntiramufata. Ucishije wenda emosiyo yazigabanyije akavuga ati shati ntacyo, amategeko agira uko ashyira mu gatebo abantu. Aho amarangamutima yacu ntashobora kuba twavuga abantu bakosa igafata imyaka 5 imyaka 6. Ntabwo bikwiriye, nakubwiye ngo ntibikwiriye, hari abandi nkawe. Ibyuriya nibandi ni ryamugwiza niba ari iki, we buriya uretse gupfobya no guhakana jenoside, yafashe byose bivugwa hanze bitavugwaga abishyira muri disikuru 2-3, sibyo? Ariko n'ubukana abivugana azanamo, hari ibintu ngira ngo iki gihugu kigenda kivuga iti ibyaye ikibazo irakirigata reka tubyihorere. Ariko hari ibintu bidakwiye kwihorerwa monsieur. No, hari abantu nabwiye ari imvugo ahantu nigeze gusoma kera bango de ngo isi yagira amahoro kuri za kanwa kabi hamanitsweho ingufuri. There would be peace on earth if on every bad mouth a padlock is hung. So kubonekaho ingubu, ariko nuvuga ngo iryo jwi ntirihabwa agaciro. Ijwi ribi ntirikwiye kubona agaciro. Kandi umuntu uvuze ibibi hakwiye kubwirwa, ntabwo akwiye kuvugirizwa ubuhuha ngo nta freedom of expression ijyanye, kuko abantu benshi baragenda bakiteranya ngo n'uburenganzira bwo kugira ijambo. Negationisme cyangwa guhakana no gupfobya jenoside ntabwo bikwiriye guhabwa umwanya mu bihugu byose,
kuko i Burayi ibihugu byinshi birabihana, ariko kuko iyo bije muri Afurika baravuga ngo n'ubundi bariya niko babaye. Mu Rwanda ho ntago bikwiye guhabwa intebe. Ubwo burakari yakubwiraga Ingabire Marie Immaculée twese turabugira, niyo mpamvu twamaze kubibona turavuga tuti ibintu birakabije. Uzabona za tuvuga ngo ibi biraturuka kuri culture ya impunité. Iyo umuco ahantu umuco wo kudahana ubaye, hari ibintu byoroshye ukavuga uti gereza zabayemo abantu benshi kubera ko harimo abajura n'iki. Abajura bamwe abatiba rubanda batagira bate bakababarira. Abantu benshi uzasanga imbabazi za perezida zagiyemo haba harimo n'abantu benshi basanga ko ari ibyaha bishobora gukizwa. Ariko hari ibindi byaha iyo ubiretse byicisha imbaga. Abantu rero badutse bavuga ngo baravugira rubanda ruhe rwabatumye nruhe. Urwo gupfobya jenoside uvuga ngo abantu b'abajenosideri ngo bari bafite ukuri. Uyu munsi rero Kayibanda umugize igitangaza, abaye umuntu mwiza, Habyarimana abaye umuntu mwiza. Abajenosideri bose ni ukuvuga ngo amateka abahanaguyeho icyaha, ubarinda icyo cyaha bagihanaguyeho bate? Si igihugu kizahora mu maganya, ariko si igihugu gikwiye guhora mu marira. Dukwiye kuba mu gihugu cyaho umuntu abyara kumva azabona umwuzukuru akamukikira akamuvugiriza ubuhuha, atari igihugu kibabwamo n'inshike zarabyaye kubera ko ibitekerezo by'abantu bamwe twarabiretse. Uyu munsi Teremu yavugiraga hariya kuri plateau ya Nyarugenge, ubu ngibyo yimukira kuri YouTube no ku bindi bintu tukabyumva. Wese urumva iyi mvugo ivuga ngo uracuruza. Reka nkubaze ngo jenoside ni iturufu mbese uzi ikintu icyo ari cyo? Iturufu ni ikarita y'abantu bakina, ariko iturufu itsinda. Ni nkaho kugira ubucuruzi ukagira igishoro, kugira business opportunity nziza ukunguka. Kugira iturufu nko kugira ikintu kibyara inyungu. Jenoside yabyariye indi nyungu. Ukavuga ngo nangura ngo wacitse ku icumu ukiri bamba ku bandi. No kutabona communication z'abantu umuntu batemye akakubwira ati urabona umutwe wanjye barawutemye, uratekereza ko ari tatuwaje. Umwana wabayeho atazi se na nyina atazanamumenya. Uyu munsi uravuga ngo jenoside ngo irayicuruza. Jenoside se yicuruza ngo yunguke iki? Ko igihugu kigirwa n'abantu kigirwa n'amarimbi. Ku byishimo bigirwa no kubyara ugaheka ugashyingira, bigirwa no kubaho umuntu yipfumbase akabaho nta muryango afite. Ngo iki ukabaho. Erega iyo mvuze, reka nkubwire gusobanurira, iyo mvuze Ingabire uyu Victoire simuvuga nk'umuntu, ni symbole, ni ikimenyetso cy'abashyizeho umuryango yayobowe witwaga RDR, washinzwe na Babizimungu generale, na Nderehe Karori, na Onuye, na Ntiwiragabo, na Bakabigi n'abandi, hamwe Kabombo, nizo zawushinze. Na n'ubu nakubwiraga abantu muri radiyo Inkingi, nabo ni symbole yabo, yarabayeho imyaka myinshi, bava muri RDR bajya muri FDU Inkingi. Ni ikimenyetso cyabo. Ntabwo muvuga nk'umuntu naho umudamu ushobora kuzabaho mu mateka ye niki,
ariko iyo mvuga ni idea. I'm not talking about, simvuga uwo muntu, ndavuga icyo hagarariye. Ndavuga icyo hagarariye, simuvuga nk'umuntu. Azareka kuba ikimenyetso cyabo n'umunsi umwe nahagira ikintu kimubaho akavuga ati ibyo nabayemo nitandukanije nabyo. Mu gihe atarabikora nzamubona ni uzamwita mwiza nawe nzamubona ko ari mubi. Uzamubonamo agaciro kurigeza abataye agaciro. Reka tugane ku musozo. Neza ko ndi bugusabe ngo udusoreza watubwira iki, ndetse n'ikibazo nateguye kiganisha ku gusoza kuri iyi ngingo twavuze ku rugamba rwo guhangana n'abapfobye bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi. Ariko conclusion cyangwa umwanzuro naje kuwubona aho wavuze uti urugamba rwo guhangana n'abapfobye bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi ntabwo ari urugamba upfukamira ngo urusengere ruyoyoke gutyo gusa, ahubwo no kwinjira ugakora ibikorwa birurwanya. Ntabwo ari ikintu, ugomba kumenya uko bakora, ukamenya imvugo bakoresha, ukamenya abari bo, ukamenya uko bakorana, kandi ukiyemeza kurwana utajenjetse. Iyo uvuga ngo kubona umuntu aravuga ibintu ngo bidasanzwe kubera ko bigukanze ukavuga uturiya muntu agomba kuba umusazi, reka wimwita umusazi. Ubusazi bwahe? Umusazi uvuga ibintu bifite amateka. Erega bariya bose nta muntu uvuga ikintu gishya. Nakubwiye ko nta muntu muri bo uvuga ikintu gishya. Bavuga mu buryo bacengeje, bagenda bahindura umuvuno, bagahindura uburyo busanzwe bwari busanzwe bakabushyira muri. Iyo bavuga ngo u Rwanda ni dictature, ndakubwira muri iyo nyandiko ya Mugesera nakomojeho muri 90 ivuga ko inkotanyi zaje gutangiza dictature. 94 turarwanya dictature, 95 ni dictature. Ibyo Diamond yavuze muri 20 ngo abagome ni ibintu byagiye bivugwa, uragenda ukabisanga muri discours zo muri 63 na 4. Nta kintu gishya kuvuga ngo umuntu urwanya jenoside ngo umuntu mubi. Ni ryari se batabivuze? Ni ideology bakwiza gusa, ariko bakayikwiza mu buryo abantu badashobora kumva ibyo ari byo. Ayo marenga ni ikintu ntushobora kuvuga ngo urashaka kubona ibi bitekerezo binini ngo urashaka kubalansinga iki. Ukora balancing iki? Ni mpamvu nabwiye nti hari mikoro ntazavugiraho kubera ko ntashaka kwishushanya nayo. Niba hari igitekerezo wahaye agaciro, niba uha agaciro kurwanya jenoside, then jenoside ntabwo ari debatable, ntigirwaho impaka. Sindi tayari kuvuga ngo umuntu araba ufite uburenganzira ngo bwo kuyijyaho impaka ngo cyangwa kuyivuga ngo oya, icyo gihe ntabwo turi hamwe. Yiguma niyo mikoro, nzashaka ubundi buryo bwo kubivuga cyangwa nshake indi mikoro. Mikoro zanduye zizagume iyo ngiyo. Ntabwo nkeneye popularite yo ku yima agaciro abishwe, yima agaciro umuntu wanduje sida kubera ubwoko. Ngo hari umuntu wavuze ngo ni iturufu. Iyo turufu yo kwanduza sida ni turufu ki? Ni ikarita itsinda iki? Itsinda iki? Ntabyo. Abantu bakwiye gukanguka bakavuga no, ibi ntibisibyo. U Rwanda twubaka umunyarwanda kandi tumurinde umwanda. Ntabwo twarwana na covid ngo tureke kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Cyo nyine kubigereranya mu mwaka umwe ntiturapfusha abantu 300, sibyo? U Rwanda rurwanya covid kuko rwapfushije, ruzi gupfusha icyo ari cyo.
ariko mu gihe hari abantu bakitiranye warwanyije jenoside ukamwita umugome ngo iki umuntu arwanya jenoside arayitsinze yubatse u Rwanda rwashenywe n'iyo jenoside niyo ngengabitekerezo warangiza ukavuga ngo nitura ufite itsinda cyangwa n'abangaba ngo nago ngo babonye umuntu w'agakiza ntabwo ari byo hari ikintu rero ndangirizeho ntanongera abantu bakwiye kureka guteta ibyo bitekerezo birahari niba abantu babivuga bakagira ubwema bakumva bashobora kubivuga nta kintu bikanga hari ikibazo kizatubaho dukwiye gukangwa niyo abantu bavuga bagashyigikira abantu babi n'ibitekerezo bibi nta soni ubundi urwanya ikibi niwe ukwiye kutagira ubwoba nkanjye ibyo nakubwiraga ngo hari amagambo bakoresha urarwanywa ibi n'ibi ukwiye gushyigikira ubutabera kubera ko narwanyije jenoside hari inshingano mpabwa n'itegeko nshinga wowe ubivuga nta muntu urabiguhanira urumva ukuntu tuba twagiye mu muco mubi uwo muco mubi rero dukwiye kurwanya turagushimiye Tom umwanya waduhaye kandi ubutumwa watanze ufite amatwi mazima ufite umutimanama wumva yumvise ntabwo ari ikintu cyaca mu gutwi kumwe ngo gitunguke mu kundi biyoyoke gutyo gusa biciye mu mutwe mu matwi y'umuntu muzima turagushimiye cyane umwanya waduhaye kandi iyo mikoro yandura ubwo izandurira ahandi ntabwo izandurira ku Ntsinzi TV turagushimiye cyane Tom nakoze namwe